Ariko uri igisazi ngo ni nyabakobwa, ahubwo uzirinde ko nahura na chérie wawe. Kagenda, sinakongera kujyana nawe kureba abakobwa. Wowe ubona abakobwa ukirukanka kwaveke. We chérie wanjye wamubasha? Wowe uzi ibyana ndya. Ok, noneho ko ngiye kukwemeza, reka nze mpamagare umwe muri bo urebe. Ka kabwa kawe karaguhamagaye kitavye. Allo? Oui. Umva se, uri hehe se wakintu ko ngushaka? Nyemera aho bari kubikora. Se nkawe ubu mbaza iki? We mbwira ahantu uri nkuma gusanga. Ngo iki? Man, ndagushaka cyane, ndagushaka. Ndehe se birakureba? Ubundi shimari. Umva, ndakwiyamye. Ni hafi yaho turi natwe, reka tuze ntari. Ese ibintu uri kuvuga n'ibyo ndi kugusubiza uri kumva bihuye? Sawa. Uhamagaye mama wawe? Mama we, tujye umuntu uhamagaye mama wawe wowe. Oya, tugende. Ako Tujye nuko. kumwirebera, tugende tujye kumwirebera. Gende bagutuke numva tu wowe akare kare kare. Mbona uhindutse, bigenze bite? Sikugukuriraho umukobwa hasigare baby wawe Vicky, Vicky, Vicky. Wowe genda umukureho. Vicky, umeze neza? Utanze ibyo ariko gende mbigukorere kabisa. Ababesto ariko cati zariko umeze neza? Shaka umeze. Yewe, nawe sikuburi hano iwanyu ndakubura. Ego, akaba yaje kunsura. Papa ari kumva se nk'utivuganira. Umeze neza? Iminsi myinshi. Ndabona ukuntu gahunda zimeze. Maniga wanjye agiye kuza kureba uriya mugeni, sibyo? Abandi mwari babiri rero ndahagukuye kugira ngo bavugane bameze neza. Ahubwo tugiye kujya ahantu turebe ko gahunda muze zigenze neza. Niya mbwa yari imuhamagaye mu kanya se? Mana yanjye, mbwa se kandi jide ni umuhungu mera neza. Nabonye Ariko ari imbwa. yapfa yarashabutse ariko Ni imbwa. yarashabutse. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Uje kumara iki? None se nyine Ayo mafaranga? Amafaranga. Ese ko ufite ubwoba ubundi? Nyine ndashaka uriya muhungu uri hariya, ndashaka amubwiye ko mfite chérie. Hanyuma se ko uzi ko wamubeshye? Ndagura akantu wakintu. Uragura akantu harimo angahe? Nyine nta chérie ngira kandi Se namubwiye. vuga Twabetinze, twabeti ndagura akantu ube chérie wanjye. Tugende kumwemeza. Uraba utambeshye, harimo akantu kanze mbereka, si uriya? Tugende. Ko ndi kugufata nkabona uri kwikanga. Nyine wowe urajya hariya tugende. Gute se nari bukwemeze ntagufashe gutya? Reka ngufate gutya, ariko mbese ubu turabemeza gute? Ye, ngwino tugende ngufashe gutya tata tubemeye. Kundi wowe wabaye. Nose wandekuye? Tugende, si ushaka ko tubemeza? Oya. Nyine uri kunkoraho nkumva. Tugende rebere. Mana, ni ukuri ko Imana, abahungu baragwira se nk'uriya buragiye.